maguye abaturage ndetse byakumva abamwe muri bo banuganugwaho kuba bavugurura imigwi kinyarwanda hagiye mu byumba bari gusiga rwose babishe ndetse banabishe nabi cyane biri kubera ahangaha muri ubu burasirazuba bwa Congo rwose ni amahano ndetse n'amarorerwa akomeye cyane intambara zo ni za zindi ku gisirikare cya Congo n'uyu mutwe witwaje intwaro M23 nyuma y'uko umunsi w'ejo baba bari mu misozi ya baba bari mu misozi ya za Masisi za Musheti ndetse na za uriya musozi muremure uri hariya hakurya ya za akaba ahangaha nyuma y'uko umunsi w'ejo igisirikare cya M23 cyabashije kuba cyahahurira n'abacancuro ba Black Water ndetse na batanu mu bacancuro ba Black Water bakaza kuhasiga ubuzima igisirikare cya Congo FRDC nacyo kikaza gusongamo cyunganira aba ba Black Water ariko M23 bikanga bikaba iby'ubusa rwose ikaza guhitana umubare nyamwinshi mu basirikare ba Congo ndetse n'abasirikare deke kuri ubu ngubu rero akibumba niho urugamba ruje kuba rwatsikira aho iki gisirikare cya Congo FRDC n'ibindi bisirikare bigiye bigifasha kuri uru rugamba bigomeje kuba byahangana n'uyu mutwe witwaje intwaro M23 ariko inkuru ikomeje kugenda iba nziza ku bakunzi ba M23 aho M23 igomeje kugenda yitwara neza cyane kuri uru rugamba ndetse no kugenda iharindimurira abenshi mu basirikare ba Congo FRDC ndetse inibasi n'abarundi bagomeje kugenda imbere cyane ku mirongo y'urugamba aho abarundi baje kuba batangaza ko rwose batazigera bacika intege na rimwe ahubwo bagomba kugenda bahashya uyu mutwe witwaje intwaro M23 kandi bemeza neza ko rwose ngo mu minsi mikeya ibendera ry'u Burundi rizaba ryamaze gushingwa muri ibi bice by'uburasirazuba bwa Congo nyuma yo kuba batsinda iyi ntambara ibahuje n'uyu mutwe witwaje intwaro M23 abwana umunyamakuru Mr. Join the TV mwatubaza n'ibindi bibazo bigiye bitandukanye kuko twebwe nonaha duherereye kuri ubu butaka bwa Congo murakoze cyane rwose ubu nanjye mbashije kuba nari numvishije ubusobanuro ndetse n'ibibazo byari bitangiye kugenda bigaragara iyo hakurya none bwana munyamakuru ubu mufite icyizere ko M23 ifite kuzana izindi mbaraga zidasanzwe kugira ngo ibashe kuba yakwigarurira muri Rwindi ni ibintu byumvikana cyane rwose M23 kuri ubu ngubu ntabwo haramenyekana ahantu igenda ikura imbaraga kuko M23 ifite imbaraga zihambaye cyane yashyiramo imbaraga noneho magingo aya ngaya leta ya Congo yagiye izana abahashyi bagiye batandukanya abacancuro nk'aba wagi na guturuka mu Burusiya ba Black Water ni ibintu byumvikana cyane rwose ahangaha muri ubu burasirazuba bwa Congo barahageze bivuga ko perezida Tshisekedi yagerageje rwose uko ashoboye kose kuba yarwanya ndetse akanahangana n'uyu mutwe witwaje intwaro M23 ariko bikanga bikaba iby'ubusa kuri ubu ngubu ku baturage baba baherereye ku butaka bwa Congo nyuma yaho bagiye bareba ibikorwa bigiye bitandukanye by'uyu mu perezida wabo Felix Antoine Tshisekedi yagiye ashyira imbaraga ku birebana n'uru rugamba rubahuje n'uyu mutwe witwaje intwaro M23 ariko bikanga bikaba iby'ubusa aho leta ubwazo ibihugu birenga bingahe Tanzania igisirikare cya Sadeke icy'u Burundi icyaba cyaraje rwose kuba byakwifatanya n'igihugu cya Congo ariko bikanga kuba byashyigura uyu mutwe witwaje intwaro M23 bigaragara cyane ko M23 irusha cyane kure imbaraga igisirikare cya Congo FRDC ni ibintu byumvikana cyane none kuri ubu ngubu abaturage baherereye muri uyu mujyi wa Goma barabivugaho iki cyangwa se baravuga iki ku birebana n'igisirikare cyabo giciriritse ku rwego rwo hasi cyane icyo nakubwira cyo byanze bikunze nta kindi babivugaho bareba iherezo ryabyo bakaribura bakavuga ati se ibi bintu uko bikomeje kugenda biba ikibazo gikomeye cyane muri aba baturage cyangwa se n'izi ngabo
Perezida Gisekedi yashatse kuzana wa Gine izi ngabo nyine ni ingabo zisa zidasanzwe zigwana ariko ibi ngibi nta kintu byigeze bitanga emu yaravuze ngo buri musirikare wese uzaturuka imahanga baje kuyiwanya byanze bikunze ntabwo izigera ibananira ibi byose n'ibyagiye bivugwa hirya no hino ndeka mbanze nkubwire icya mbere cyo byanze bikunze FARDC kimara kumva ko igiye kubona inkunga wenda igisirikare cyayo ubwo cyari giciriritse ikabasha kuba yabona ubwishingizi nabwo ibi byose byateye ubwoba M23 ni ibintu birenze ukwemera n'ibintu bya ntabwo najya kure ya mugenzi wanjye urabona n'amakuru agezweho nyuma yuko perezida w'u Rwanda agomeje kugenda akinza perezida w'u Burundi kuba agera mu rwego kuri telefone akamubwira ko rwose atazigera na rimwe yohereza abasirikare be muri Congo kuba bakwifatanya n'abasirikare ba Congo FARDC ndetse n'aba FDLR aho mpuzamabara baba barakoze mu Rwanda niyo mpamvu byateye umuyobozi w'igihugu cy'u Rwanda Perezida Paul Kagame kuba yahamagara uyu mugenzi kugira ngo abe yamubaza kuko niba agiye kwifatanya n'igisirikare cya Congo banashyigikiye uyu mutwe witwa FDLR twese turawuzi tuzi n'amarorerwa n'amashyano yaba yarasize ikoze mu Rwanda kuri ubu ngubu rero amakuru ni menshi ahangaha mu burasirazuba bwa Congo by'umwihariko muri Kivu y'Amajyaruguru nyuma yuko umunsi w'ejo urugamba rwabereye muri teritwari za Masisi hariya muri iriya misozi ya za Mushaki ndetse na za Karuba kuri ubu ngubu makuru aremeza ko FDLR cyangwa se igisirikare cya Congo FARDC nduzi ko byose ubu ngubu bikorera hamwe mu murongo wo kurwanya uyu mutwe twaje intwaro M23 ngo baba bamaze gushyira indege iri mu bwoko bwa drone mu kirere kugira ngo igende irareba ahagiye hari ibirindiro bya M23 ndetse na za ambushi zigiye zitandukanye indege rero icyatumye by'umwihariko ishyirwa mu kirere ni ukugira ngo bayambitse amakamera n'ibintu byumvikana cyane kugira ngo ibe yabafasha kuba yaneka aho izi ngabo z'uyu mutwe twaje intwaro M23 yaba iherereye kugira ngo babe bayigabaho ibitero bigiye bitandukanye ibitero rero ndetse n'imirwano nk'ibisanzwe bigomeje kuba kasamutwe bigomeje kuba inkerenge ahangaha muri ubu burasirazuba bwa Congo FARDC murakoze cyane bwana munyamakuru Mr. Joinga TV kubirebana n'aka gace ka Rwindi hagomeje kubera imirwano ihuje iki gisirikare cya Congo n'igisirikare cya M23 koko niko bimeze igihari ni uko kuri ubu ngubu M23 igomeje kugenda yigaragaza neza cyane imbere ku mirongo y'urugamba aho bamwe mu basirikare bo mu gisirikare cya Congo FARDC baje kuba bayoborwa n'abagaba b'ingabo bakuru cyangwa se n'abajenerali babo mu bice cyangwa se mu gace kaba kamaze gufatwa n'uyu mutwe twaje intwaro M23 bakabyanga rwose bakarambika ibikoresho hasi bakavuga ngo ntibishoboka kuba twajya kuvogera